tujende ye, tujende. Onje simbera honjiye, ahonjiye. Mujenzi wowe nugira ikibazo, aperime njyewe dayifite. Nesoransi namaze kwishyura, na moto naribi. Niba utwara utware neza, niba urobe urobe neza. Imanuka itadutwara buryo ubuzima nta kiguzi. Oya ntugatinye imihanda, mihangayiko y'imihanda. Njyewe mbyuka kare, ngakorana icyizere. Aba mu mvura ya mahindu, cyangwa izuba ry'igikatu. Sinzacika intege, iki cyuma njye ndakizi. Motari. Motari, motari, ni pichi pichi, yeah. Bano njye mbasuze mbifuriza kugubwa neza aho muri hose uyu munsi nagira ubuntu bwo gusurwa n'umukobwa w'umwartiste ni n'umwartiste nanone mushyashya muri Rebo ya The Boss Papa ni Rebo ya Ale Mukumu kanya araje twibwire by the way anatuganiriza byimbitse kuri ku mpano ye atuganirize ku rugendo rwe mu muziki sister bite byiza umeze neza ndakomeye cyane uri umwartiste mushyashya muri Rebo ya The Boss Papa by the way uratangiye wenda twibwire Mazina ni Agnes Rukundo. Ndi umuhanzi kazi umusizi. Umukobwa utarakomanza handi cyangwa akagwa ko muri make nibyo ngibyo. Yego. Agnes ri? Agnes Rukundo. Niyo nayo mazina y'umuziki. Rwose niyo mazina. Ntabwo ngeze mpindura. Kubera icyo utashatse guhindura. Impamvu uri ukubera ko nasanze nta wundi utari njyewe nabona kuri ino si numva nkwiriye guhesha agaciro mama na papa batekereje kubinyita kuruta uko njyewe nahindura amazina kandi n'ubundi ntari kubasha kuyita iyo baba badahari hari abavuga ngo agi n'utundi tuzina tujyanye na Agnes ndibuka last days hari n'umuntu wabwiye ati umuhanzikazi aziyite agi ntabajya babikubwira wowe Eh ahubwo n'ejo bundi barabibwiye ariko wowe Agnes Rukundo byo bizina bimeze bityo ubundi witwa ushobora kwandika kunda agi kwandika utuzina twiza agi n'akantu keza ariko njye nkunda kuba numva amazina yanjye nkumva numva ari meza ahubwo n'abantu bazayakunda nta kintu bitwaye bikorwa nibyo bizaya bakundi ya bikorwa byo birahari kandi bagiye kubibona byinshi cyane cyane ya Bare yuko enda tujya kubwumvikane bwawe na Rebo ya The Boss Papa reka ngaruke kuri ka kuri ku rugendo rwawe mu muziki n'ubuhanzi muri rusange byaje gute byatangiye gute Hanyuma ubuhanzi bwatangiye kera nyine mutoya natangiye ndi umwana muto nkuko bisanzwe abantu benshi bakunda kubivuga ariko ndabyemera kubera ko buri muntu wese afite ukuntu aza mu muziki ngiye rero nyiri umwana mutoya najyaga gahunda kurota nkarota ndirimba indirimbo ndi imbere mu bantu bitera nari byinshi cyane nkumva ndi kuri indirimbo za gospel ariko simenye byari byo nkabyuka nkabwira mama narose rwose bitera ndi kuririmba abantu bishimye mama akambwira ati nta kibazo uri komeza urota ndetse iyo ndirimbo niyihe nkamuririmbira kumva nagazizi biba igihe kinini noneho mama aza kumenya yuko nshobora kuba mfite imana akajyambwira nujya urota uzajya uzanywigisha ukuntu twandika rero nkaza nkamubwira amagambo tukandika bihera aho ngaho byaje guhagarara nshoje nko mu gatandatu primaire ntangira no kujya nicara nkandika indirimbo ibisigo bigenda biza gutyo gahoro gahoro ubu ngubu rero winje mu muziki by'umwuga cyane cyane winje murangije amashuri cyangwa urashyari ndasoje nasoje mu gatandatu wize warangije wigaga ibiki nigaga uburezi nibwo nigaga kuvuga ngo matimba TTC College matimba yes uburezi ni mu burezi good amanota azaza ejo bundi amanota azaza ejo bundi uzatubwira niba watsinze rero reka mabwiza ukuri rwose ndabizi ariko n'abantu banze barabizi kabisa amanota yo ni sawa ndabizi ndabyizeye cyane barabizi cyane ko rwose hari aho tuhajuje ubyo twageze so ngayo nguko rero no mu muziki bangu kwa uhajuje ubye hanyuma indirimbo ya mbere wayisohoye ryari indirimbo ya mbere nayisohoye ndi mu wa gatandatu igihembwe cya tujye kujya mu cya gatatu
hanyuma ndayisohora yitwa dukora lyrics subira ku isoko iyo ndirimbo turayiririmba njya ku ishuri maze kujya ku ishuri rero biba ngombwa yuko nyine mvayo ari bwo ubu ngubu nyine duse dukora n'iyindi yitwa motari noneho yo dukoze video iri official hanyuma nkuvuga ngo izo iyo ndirimbo yo yasubira ku isoko nayikoze muri icyo gihe cyambere ngiye giri ku ishuri nkuvuga ngo nyine naye ndi kugira abantu ngo basubire ku isoko bagaruke ka umucongere umuco niyihe njya niba nabyita gute ariko ni njyana isanzwe ni njyana isanzwe traditionnaire ni dal baba we muri ubwo bwoko bwose sinzi cyari cyo kireka nyiririmbye abantu bakamba baririmbiraho gatabu komeza icyufite nukire kure kuko icyufite none isobanuye uwuriwe dore waratuje uratenga amahara wibajiwe inzira yakuvanye inyuma ubabwira uti mugaruke ku isoko ubwira ati subira ku isoko ibyo uhakuye ntukabigira ubwiru nibyo ngibyo nashakaga nashaka ko injyana ibaririmbira n'ubwo nubwo babibabwira ntabwo byabari kuyumva byoroshye hanyuma uza gukora iyitwa motari motari iyijyanye ni iki motari indirimbo y'abamotari cyane cyane indirimbo y'abamotari rwose abamotari we kundi indirimbo ubwo ni indirimbo yabo rwose ndabasabye kugira ngo bayikunde cyane ko iyo wumvisha motari harimo moto hakabamo umugenzi ni ukuvuga ngo abo bantu bose bagomba gukunda iyo ndirimbo abantu batega moto rwose bayikunde nabwiraga motari kugira ngo niba twaratware neza n'abaroba barobe neza babwira ko impanuka nyine ishobora kudutwara ubuzima nta kiguzi kandi nkabwira ba bandi baroba ko ubuzima nubwo bugoye ariko ibintu bizagenda neza bakomeze barwane bakore ejo ni heza kandi ibintu bizagenda bigeraho bimera neza rwose ni indirimbo ibura igihe gito ngo isohoke irasohokana n'amashusho yayo of course niyo video yawe ya mbere ariko reka mendetse kujya kuri video bwa mbere mu rugo cyangwa se nawe ubwawe wumva indirimbo yawe ya mbere wiyumvishe gute nararize narize nararize umva nararize mw'abantu mwe na bwa mbere nari ndi bwari buke ndi bujye ku ishuri ndi mu rugo barayinyoherereza nararize ntabwo mbizi ntabwo uzi icyakurikije ntabwo nzi ukuntu byagenze numva ndarize gusa ndanarira cyane ariko tujya ngo ndi kuvuga kurira ukagira ngo ni utuntu turi aho ngaho nararize barambaza ubaye iki ndarira aho ngaho ati se ifite icyo kibazo babanza no kugira ngo hari n'ibintu mbaye bindi ariko nyuma mpita mbereka iyo ndirimbo kuko nari maze iminsi mfite ishyaka ryinshi mu mutima wanjye nta nubwo ari iminsi n'imyaka myinshi cyane nyibibona rero numva umutima wanjye urarize n'ubu ngubu ahubwo ndabyo nabibona ahubwo tubireke byagenze gute kugira ngo rero uhure na Aremuku uyu munsi urimo urakorera muri label yitwa The Boss Papa hanyuma Aremuku naramusabye kugira ngo amfashe arambwira ati mwoherereza ibihangano byanjye nabimusabye nk'uko nabigusaba nawe muhuriye kuri telefone wari wazikuye nomero se aya ibyo byo ntabwo irimo wari wazishatse narazishatse ndazibona kuko urabona abahanzi ni lebo kandi ikomeye rwose nishimiye no kuba ndimo kugeza aho ari yese agarutse simbizi ariko uko niko mbitekereza ni ukuvuga ngo rero naramwandikiye aranyemerera n'umubyeyi ndamusaba mubwira ko mfite iyo nganzo arambwira ati nkunda abantu bafite impano nkunda abantu bafite inganzo nagufasha ndayimusaba aranyemerera rwose bigenda neza arabikwemereye bigenze neza mwemeranyije gukora igihe kingana gute hanyuma wenda ibyo ngibyo byo ntabwo ndibuze kubivugaho cyane ariko icy'ingenzi si uko abantu bamenye igihe tuzakorana ahubwo icy'ingenzi ni uko bazumva nyine ibihangano ukuntu bizajya bigenda bikurikirana cyane ko wenda dushobora kwemeranya ko twakorana n'umwaka umwe tugakorana icumi cyangwa icumi tugakorana n'amezi so ni ukuvuga ngo rero icyambere ni ukwizerana n'icyizere muri make mukorana gute rero ni ukugukorera indirimbo diyo na videwo na poromosiyo gusa cyangwa no mu buzima busanzwe nyine ni rebi gufasha nshaje hanyuma ni umubyeyi nk'uko uzi umubyeyi afasha umwana afata umwana we akamufata akamufasha
akamukorera ibishoboka ashoboye nukuvuga ngo we nawe nibyo akora nukuvuga ngo rero muri buri kintu cyose ankorera nko kubimbwiye indirimbo audio video n'iki byose arabikora cyane ko no kurundi ruhande n'umubyeyi nkuko twabivuze na kare na gutuye Kigali tuye Nyagatare nibyo cyandi bibeshye yego bibeshye utuye Nyagatare urumva kuba utuye Nyagatare uko ugiye gukora umuziki Kigali nako bizajya bikugora bizajya bingora ariko byo ngibyo nabyo ushake nuko bushobozi bizagenda bikunda rwose kandi abantu bagira ikibazo cy'ahantu ndi kubera yuko nyine ntabwo ahantu ndi hariho ahantu nyine twakorera umuziki kubera ko n'ubu ngubu ndahari kandi ibintu biri kugenda neza ndazi neza ko n'ubundi ibintu bizajya bakomeza bagenda babibona nyine hanyuma ni rebo yabayemo Clarisse Karasira nibaza ko ari nawe mukobwa usimbuye ko nyuma ye ntawundi mukobwa The Boss Papa yigeze ifata ntago ari pressure kuri wowe kumva ko usimbuye umukobwa nka Clarisse Karasira wagize izina rinini mu muziki ntawundi mukobwa Lemuko yari yafashe yaba Lemuko yarahari nari kumubaza niba ari uko yari yaramubuze cyangwa icyo ariko wenda ko ari we mbonye ntago bigushyira kuri pressure kumva ko ngiye ahantu Clarisse Karasira yahoze hanyuma wenda icyo kintu uhubwo ndatunguwe nubwa mbere nyumvi nyine nshobora kuba ngiye kugitekerezaho ariko kubera yuko nyine ari umuhanzi ahubwo ndumva bise binanira ishema ntabwo mbabajwe nuko nyine cyangwa ngiye gukora cyane kubera ko ariho yavuye ahubwo ndumva naza nk'uyu nkashyira ikirenge ahantu yari ari at least nubwo wenda bishobora kuba bigoye kubera ko nibwo ndi kuza ntabwo wari ubizi ko yanyuze nari mbizi narabimenye kubera ko urumva ntabwo naba nabizi nari mbizi ntugeze ubitekerezaho ngo natekereje ngo ngiye kumusimbura ngo Clarisse ngo ni iki ngo numve nyine nzenje muri iyo competition imeze gutyo ahubwo numvaga nje nanjye nkuko yamufashije inganzo ikagaragara nanjye igaragare abantu babikunde byonyine numvaga ari n'ishema ahubwo cyane ni ubwa mbere wari ukoze video ni ubwa mbere wari ukoze clip cyangwa se video professionnel nk'umuhanzi ni ibihe bintu byagutonze hanyuma ntibyanonze kandi iyo mvuye twamutari rero mwabantu muza kuyireba akamubwiza ukuri nabwo murabibona sinzi kubyina pe abinya birananira reka nkubwize ukuri cyokora kubyina baraba si byo nkubyina ntore nkahamiriza ibyo byo nabikora ariko barambwiye ngo nge nicanga ngo nkuru utuntu navuga kuko mwamba bariye mu kamara amahoro koko ubu kuva na mbayeho nkabaho rwose n'ubwa mbere nari mbyinnye ngo mbyine ngo nshinye akadiho mu ndirimbo ziteye kuri nuvuga ngo rero ukuntu nabonaga abantu bahari ari benshi mana none mwajya hari nk'inyonga numvaga nyine nicyo kintu cyabashe kungora cyane kubyina muri make kubyina nibyo bintu byakugoye turi kugana no ku musozo rero wari igihe umuntu akubwira ati uno muziki ni wungejeje i Kigali ni wo watumye mbasha kugera i Kigali uno muziki ni wo watumye mpura n'abantu runaka ni ibihe bintu utazibagirwa umuziki ubashe kukugezaho wavuga utu ni two tuntu twa mbere ngezeho kubera umuziki ikintu cya mbere ni uko muye nawe ndagukunda nakukundaga nakundaga kureba ibiganiro byanyu cyane kubera ko wenda nk'uko wanambaje no kuri Clarisse mwakundaga gukorana ibiganiro byinshi nk'uko nari narakunze The Boss Papa uriya mubyeyi rwose nakundaga gukurikirana ibintu bye umuziki rero umuje n'umuntu ukomeye numvaga nshaka no guhura nawe wowe ikindi kandi nagaruka gukina tujya ngo ndi kugukina hano ngewe ibintu biri ku mbuga hano mbuga nkoranya byo kuvuga uti mpuye n'uriya musore rwose uriya muntu rwose imana y'amahoro izatubye duhura kubera iki niki wakunze cyane impamvu nabikunze wigeze nyine kuko mu muziki ukunda cyane gukora na label yacu noneho ubu ngubu noneho rero nakundaga kubona nyine cyane cyane ko wambaje Clarisse Karasira wakoranaga nawe nkakunda kureba ibiganiro bye mbona nubwo na Gisposper hari n'abandi bahanzi ariko ahantu yajyaga hose nkakunda kumwibandaho nkareba uburyo ahantu ageze nkareba uburyo nyine umuziki ukomeje kugenda utera imbere nkasenga noneho nkakunda kubona nyine ukuntu ukunda wamukoresheje ibiganiro byinshi ndabeshya byinshi rwose navuga ati uriya muntu rwose nzahura nawe icyo nzi cyo wumvaga nidura ari icyo uzambwira ikintu cya mbere ni uko numvaga nzakubwira ko nanjye nkakubwira mbwire n'ubundi twahuye
Je ne sais pas si vous avez vu la caméra. Umuntu akagufasha atitaye ku atakuzi atitaye kuri buri kimwe cyari cyo cyose n'ukuri abantu bose bakora muri Lebo bayobowe na papa wanjye no kumuvuga mu izina numva binteye ubwoba abantu bambabarire ariko mu byukuri nabonye ku rukundo rubaho hari gihe uwicara ahantu numvaga ntazabaho naririmba none nabona nta muntu uri kumfasha abantu bose ni babi ubwo rero maze kubona mfashije nase mvuga tuko biri kose buri rukundo rurahari Inzozi zawe ni ukubamo iki mu muziki? Inzozi zanjye ni ukuzamura ibendera. Ibendera ry'umuziki nyarwanda. Ni ukuvuga ngo abantu badatekereza ko ari iry'igihugu. Igihugu cyo rwose ibendera ryacu rizahora hejuru. Ariko noneho umuziki we turi kurwana, turi gukotana n'ubuzamuke. Turahari rero kugira ngo ibi bintu byose bigende neza kubera ko duhari. Harabahanzi wavuga uti uyu n'uyu ni romodo banje ni romodos banje cyase nibo nagiye ndeberaho ni nk'abaye abahanzi nabwo navuga ko harabona rebeyeho kuba ko wenda romodo ngira numwe ni ngewe gusa ariko abahanzi bo harama abo nkunda rwose buri muhanzi wese mu kicira rimwe kuko urareka ngo bwite akantu kitwa Kayini kandi kitwa Beri yago byana kubera ko maze kugasobanukirwa nago nabasha ku abongereza ngo na outline kubashyira ku murongo ngo bagire ariko uko biri kose buri muhanzi wose arampimbaza bitewe n'igihangano yakoze numva nishimye kumureba kuko ushobora kubwira umuntu runaka nubyemere kubera yuko wenda runaka atamukunda cyangwa atamufana ariko njyewe buri muhanzi wese bitewe n'ukuntu nzi ukuntu iganza iryana ivuna umuntu kwicara hari agakora ikintu abantu bakakibona buri muntu wese yubahwe n'ukuri So ngango ko rero ka dusoze reka ngushimire wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu